ari inzoka idasanzwe iteye abantu mu buryo budasanzwe, hakaba haviriwemo kuba umwe yatakaza ubuzima wagize ibyago byo gupfubirana n'icyo kiyoka. Twegere abaturage baho beshi badusobanurira byinshi ku by'icyo kiyoka. Reka duhere ku mwana wabibonye kuva bigitangira, turagenda dusangiza amagambo n'abandi. Yagarutse nyuma umuntu bamujyanye kwa muganga bamaze kutubwira ko yashizemo umwuka, twagumye twicaye hariya. Hanyuma naje kureba mbona ipusi y'umukara iturutse muri ibi bice, iraje ihagaze kuri icyo gipangu. Iri kumwe n'inzoka. Ariyo yonyine. Inzoka yo yari iri hano mu nzira. Ipusi ihagaze hano aho kuri icyo gipangu, mpita mvuga ati tuti do mu izina rya Yesu uti mbonye ipusi. Reka nongere nkusuhuza cyane nkuhe ikaze kuri Eric TV, wowe udukurikirana umunsi ku munsi. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe aho uri hose hano mu gihugu cy'u Rwanda, mu ntara enye zigize igihugu, ya Amajyaruguru, Amajyepfo, Iburasirazuba n'Iburengero bwayo, abari mu mugwa hobise mu ntara ya gatanu, namwe turabasuhuje cyane. Ubwo ni santire naho bibera aho muri Kigali, nizere ko muri kuva ibinga fresh mu ntara ya gatandatu diaspora, waba uri South Africa, muri Afrika ku mugabane w'Uburayi ndetse no ku yindi migabane yose iri kuri isi ya Rurema, mu mpande enye zigize iyi si, mwese turabasuhuje cyane, tubabwira ngo mukomeze mugubwe neza. Abo bitameze neza mwihangane cyane, mufatanye no gusenga. Muri abo batameze neza rero harimo abafunze, harimo abari ku bitaro, harimo abafite ubukene, abafite amadeni y'amabanki. Urumva ni ibintu bihurirana, hari abarwaye imitwe, hari abarwaye toroma, hari abasaze bitewe n'uko iyi si yaradusajije, bitewe n'ibyo tubona cyangwa se n'ibyo twumva umunsi ku munsi. Hari abantu nyine biba bitameze neza, abo bose basenge cyane, cyangwa se dusenge cyane, tubasengera nabo abadusengere, kuko ngo amasengesho yawe wenyine ntabwo aguhagije, ahubwo n'ay'abandi araduhagije, cyangwa se y'ababyeyi bacu iyo basenze bikugeraho kugira ngo ukomeze ugubwe neza. Ubwo rero ikiriho ni ugusenga kugira ngo ibyo byose birangire. Inkuru rero dufite ni inkuru ibabaje cyane, ni inkuru ibabaje cyane y'umubyeyi w'umumama wari umwarimu mu murenge wa Mukura, mu mudugudu wa Kabuga, cyangwa se mu mudugudu wa Mukabuga. Uyu mubyeyi wari umwarimu, byumvikana ko cyangwa se amakuru batanze, ni umubyeyi wafashaga abana b'imfubyi, umwana ufite ikibazo akamuha iyo inifomo, akamumenyera ayo makaye, akamumenyera icyo cyo kurya, ndetse bamwe bafite umwanda cyangwa se babatoze, akabagira inama yo koga. Uwo mubyeyi rero twaraye tumubuze, ariko yishwe n'inzoka. Nubwo yishwe n'inzoka, iyo nzoka ntabwo yamukozeho, ni inzoka yagaragaye muri iyo santire ku manywa, ngo yaje n'ipusi, ariko biza kurangira imwishe mu masaha ya nimugoroba, nayo bo bayitwika ari mu gitondo. Iyo nzoka rero yagaragaye muri ako gace ko mu murenge wa Mukura, mu mudugudu wa Mukabuga. Ni inzoka yagaragaye ari nini, idafite ibinye ibime, imeze nk'inzoka ariko nta gituza igira, nk'uko tubona inzoka nta mutwe ugaragaza ko ari inzoka, n'umurizo wayo cyangwa se ikibuno cyayo ntabwo bigaragara ko ari inzoka. Ni imeze nk'inzoka ariko ibimenyetso by'inzoka nabyo ifite, bivuga ko bayohereje muri uwo mudugudu cyangwa se bayohereje kuri uwo muntu kugira ngo imuhitane uyu mwarimu tumaze kubura. Reka dutangirane n'aya majwi y'uyu mwana kugira ngo dukomeze turebe niba iyi nkuru yacu yabageraho. Twavuye ku ishuri nyine saa kumi n'imwe, umubyeyi wacu nyine ajya ku muturanyi ngo basenge. Saa kumi n'imwe za ryari? Za nimugoroba. Hanyuma twe dusigara mu rugo, hanyuma umwana umwe aza kuzamuka agiye kumureba, abona inzoka mu nzira. Aragenda arabimubwira ati hano hepfo mabonye inzoka, none ngize ubwoba bwo kuhamanuka. Aramubwira ati uce ku ruhande umanuke ugende ujye mu rugo ntuyegere. Aramanuka aza mu rugo abibwira na papa wiwe ati hari ampabonye inzoka. Aramubwira ati guma aha ntusubireyo. Hashize akanya umubyeyi aza barangije gusenga, aramanuka arimo araza, amanuka yiruka, ageze mu rugo ahita, nari nicaye muri salo njyenyine, ahita ambwira ngo Jacqueline, ngo ya nzoka ndayibonye iri hariya mu muhanda. Akimara kumbwira gutyo yahise aza yiruka, ahita asa nk'umpobereye nyine, ahita mfata mbona imita amufata nyine, mbona ahise ahwera, atangira ajugunya amaguru nyine, mbona ahise asambagurika. Nuko byabaye. Murumva ko uyu mubyeyi yavuye ku ishuri avuye kwigisha abana, n'uyu mwana wavugaga, uyu nguyu Jacqueline, nawe ni imfubyi abiwe
nawe yasigayiwe kuko uyu mubyeyi yamaze kwitaba Imana. Uyu mubyeyi yavuye ku ishuri avuye kwigisha abana, ageze mu rugo hari ukuntu umubyeyi agera mu rugo cyane cyane aba mama akajya gusenga n'abandi bavandimwe biwe cyangwa se n'abandi babyeyi bo mu karitsiye. Hari ukuntu abantu bakunda gusenga n'aba mama bacu barasenga n'abandi barasenga tujye tubibona. Yavuye ku ishuri aranyaruka ajya gusenga, urumva ko uyu mwana we yari yasigaye mu rugo ndetse n'undi na papa wabo bari mu rugo. Noneho uyu mubyeyi agiye gusenga n'abandi basengana, agezeyo arasenga, ari gusenga akana kava mu rugo kagiye kumureba, kageze mu muhanda kabona inzoka. Kakabonye inzoka karanyaruka karamubwira ati mama haruguru hari inzoka. Amaze kumubwira ko haruguru hari inzoka, umubyeyi aramubwira ati nugenda uze kuyigendera kure, wewe nunyura hiri wirukanke ujye mu rugo niwongere kuyinyuraho. Uyu mubyeyi yasoje gusenga rero ava aho ngaho yabasengeraga, kuko hari hatangiye gucya, bwari buri gucya cyane, kuko niba ari saa kumi n'imwe akagera mu rugo agakuramo imyenda cyangwa se akitegura akajya gusenga, urumva ni saa kumi n'ebyiri hafi bujya kugera saa moya. Uyu mubyeyi asoje gusenga kumwe n'abandi, kuko ngo aho ngaho mu karitsiye harimo n'abandi b'abanyamasengesho, ariko abaciyeho mbere b'abanyamasengesho ntabwo bayibonye, ariko we yari yagiye gusengera mu rundi rugo rw'abaturanyi. Akimara gusenga ari kuva gusenga araza, ageze mu rugo ataragera mu rugo aho ngaho inzoka yariri ngo ni ruguru y'iwabo cyangwa se ruguru yahatuye. Avuye gusenga araza nka kwa kundi ari gutaha, nawe iyo nzoka ngo arayibona ariko ayinyura ku ruhande. Amaze kuyinyura ku ruhande agera mu rugo, ageze mu rugo ngo agenda yirukanga cyane atera akubita imirindi igenda isakuriza abantu cyangwa se aba mu rugo bakumva ko hari ikintu kiri kuza kiri kwiruka. Akigera aho hafi aho ngaho aravuga ati Jacqueline uzi ko ya nzoka nayibonye. Ubwo yabivuze ari mu gituza cy'uyu mwana wavuze ko yaje, avuga ati Jacqueline uzi ko ya nzoka nanjye nayibonye. Ahita kwamufata, mu kumufata ateraguza imigeri cyangwa se asaza imigeri. Amaze gusaza imigeri niko yagendaga akendera ajya kugwa hasi. Amaze kugwa hasi abaturage baho ngaho bahita ko batabaza umuturage wari aho ngaho cyangwa se umuturage baturanye ufite imodoka, baraza bamujyana kwa muganga. Bamaze kumujyana kwa muganga, bamugejeje kwa muganga, uwo muturage ufite imodoka abaganga batangiye kumwitaho arahamagara ati murabizi se muzi n'ikindi, umurwayi wacu cyangwa se umurwayi wanyu amaze kuvamo umwuka byarangiye. Ariko iyo nzoka bavuga ko yaba ariyo yamwishe, bivuga ko baba bayimwoherereje cyangwa se babyohereje kuri uwo mumama wari umwarimu, yari umumama mwiza ufasha abanyeshuri. Ariko muri iyo karitsiye inzoka ihagaragara ngo yariri gukina n'ipusi. Harimo n'abandi bana bavuze ko muri iyo nzoka munda yayo harimo ikintu cyagendagamo, bakakibona ko kiri kugenda. Gusa iyo nzoka mu kuyibona yamazemo akanya muri iyo santere, kuko yaje hakiri kare. Mu kuza hakiri kare igakina n'iyo pusi birakina, abana babaje ati se iyo pusi mwabonaga ni pusi yo mu kinani yandi yo bita inuro cyangwa se ni pusi yo mu rugo? Ipusi yo mu rugo itandukanye n'iyo mu kinani, kuko iyo mu kinani hari ukuntu iba yarahindutse igisimba cya danje, ubona nyine ukabona ko yarahindutse. Ariko ni ipusi yo mu rugo inywa amata, nayo urayibona ukabona ko ari nziza. Muri iyi minsi murabizi amadayimoni yarateye, bayohereza mu bisimba, bakayohereza no mu bantu, ibintu byaragoranye muri iyi minsi. Uyu mubyeyi rero ngo agitambuka babivuze ngo kuri iyo nzoka nta maraso yari ahari, ariko akimara gutambuka babonyeho amaraso. Akimara kwitura hasi kuko inzoka yari yizinze irarambuka, urumva ni inzoka yasaga nk'imugendereye. Akimara gupfa ya nzoka nayo ngo yahise kwipfa ari nta muntu wayishe, urumva ni ibibazo n'uruvangitirane. Ariko ayo maraso ngo uwo mubyeyi agitambuka abari bari hafi, kuko ngo bayishungereye nyine, hari abantu bayishungereye babonyeho amaraso. Ariko akimara gutambuka, akimara kugera mu rugo yituye hasi apfu, nani ari gusamba ari gupfa,
ayo maraso yahise kwabura bakimugeza kwa muganga apfuye yanzoka nayo irapfa urumva ni ibintu nabwo wabona uko wabivuga ariko abasenga cyangwa se abahanga bavuga ko ari abadayimoni cyangwa se bayimwohereje kugira ngo imwice kuko yari yabimenye ko ihari nabana bari babimenye we yaje ahacha bisanzwe kuko yaje kubwira n'umwana ati weho n'uwanyura unyure kure yanyu nuze kuyinyuraho abaturage bari bahari rero bavuze ko abandi bayikiyeho ntacyo bintu babaye ariko we yayikiyeho mu kwicyageze mu rugo abwira ati Jacqueline uziko nange yanzoka nayibonye akagwa mu gituza kiwe yaguyemo asaza imigeri nawe agenda akaba bahita ko bahamagara iyo modoka nyuma yo guhamagara iyo modoka igezeho bamushira mu modoka baramunyarukana bamujyana kwa muganga bakimugeza kwa muganga muganga ari kumwitaho bagiye kumwitaho bahamagara mu rugo ati wa muntu wa murwayi wacu byarangiye yapfuye bivugwa ko abantu yafashije cyangwa se abantu bari bahari n'abanyeshuri bamwe na bamwe gutaha byananiranye bamwe ngo barwaye bajya muri koma abandi bamererwa nabi ntabwo bari kubyiyumvisha kuko umubyeyi ko yari umuntu mwiza cyane yitaga ku mpfubyi akita no kubandi bisanzwe akigisha neza yareraga abana benshi cyane mu rugo rwiwe n'uwo Jacqueline wasigaye nawe yabaga mu rugo rwiwe urumva ko ari ibintu bibabaje cyane ku mubyeyi ibaze umubyeyi wakureraga cyangwa se umubyeyi wari ufite kumva ngo yitabye Imana ni ibintu bibabaje cyane rero muri iyi minsi ni ibintu bigezweho cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda kumva ngo umuntu yishwe n'iki yishwe n'ibi ngibi nta muntu ukirwara ngo arembe wumve ngo umuntu wanjye yarwaye yapfuye umuntu urabona akaba ari kuva mu kazi ngo yituye hasi umuntu akaba ari aho ngaho ngo yafunzwe umuntu akaba ari aho ngaho ngo yafashwe no kwizunguza cyangwa se no gutitira yituye hasi ukumva ko ari ibintu by'uruvange ari ibintu byaje vuba uwo mubyeyi rero bikarangira yapfuye nani byarangiye yapfuye atakibarizwa muri iyi si gusa iyo nzoka ibimenyetso hari umukecuru wavuze ko inzoka bajya babona mu mashamba bagiye gutashinwi atari yo nzoka yabagendereye muri uwo mudugudu wabo bavuze ko iyo nzoka yari inzoka idafite ibice by'inzoka yari inzoka idafite ibice byo wavuga ngo iyi ni inzoka wabonaga ari nk'ikigiga kimeze ukuntu ariko kivunaga mu gitondo rero bwaho nibwo bwakeye bagahamagaza itangazamakuru cyangwa se bagahamagaza abanyamakuru nari mugoroba bahamagaye ariko babagezeho mu gitondo basanga iyo nzoka bayitwitse iyo uyirebye nawe uravuga ati se iki ni igiki ni inzoka iteye ukuntu yizingazinze ukuntu ni inzoka utapfa gusobanukirwa ibyayo gusa nubwo iteye ubwoba iyo pusi ngo yaje nanone kugaruka nyuma yaho nyuma yuko uwo mubyeyi yapfa yaje kugaruka nanone ahari abayibonye urumva ni ibintu byateye aho ngaho muri mukura mu mudugudu wa Kabuga aho ngaho urumva ko bigoranye cyane kuba wakumva ngo uyu mubyeyi yishwe n'ubwoba yishwe nuko yabonye inzoka ikamukanga byagenze bite cyangwa yego ko niyo bamwoherereje yamugezeho iramwica ushobora kwibaza ati yamurumye se ko ari n'ayandi magambo yavuze kuko yavuze ati Jacqueline nanjye yanzoka nayibonye iryo jambo narindi yarengejeho ushobora kwibaza ngo yamurumye ushobora kwibaza ngo ni ibiki ariko abasenga ni ukubera iki reka nibarize kandi abari buze kunsubiza mu nsubize nimuza kumva kureba ikiganiro mukageza aha ngaha nabajije ushoboye kunsubiza wansubiza cyangwa se tukaganira ni ukubera iki muri iki gihe abantu basenga cyangwa se abakirisitu aribo bugarijwe n'ibibazo cyane gusumbya abandi bantu tujya tubona indaya buri munsi tukazibona nta kibazo zigira usibye ko wenda ubuyobozi buzifata bukazifunga cyangwa se bakarwana ariko wenda bakaba bateje ikibazo ndi kwibariza abantu bakorera Imana cyangwa se abantu basenga muri iyi minsi nuko yakibugarijwe cyane ejo bundi umupasiteri wo mu Bufaransa yitabye Imana yishwe n'umuhungu we muri Kigali umupasiteri yiyahuye ari uko bamaze guhagarika izi nsengero bamwe bifashisha ngo nuko bahagaritse insengero atakibonye amafaranga yo kurya cyangwa se yo kwifashisha mu rugo usanga ariyo makuru ari kuvamo ni ukubera icyo abantu basenga cyangwa se bakorera Imana cyangwa se bakorera Uwiteka haba abashumba haba n'abakirisitu ni ukubera iki muri iyi minsi bari kugarizwa n'ibibazo cyane cyane bibajyana ku rupfu
no kubera iki ibi bintu bibireze ukumva umukozi w'Imana yapfuye cyangwa se no kubera izimbuga z'inkoranyambaga zaje ari nyinshi amakuru agera hose ibingi bikera byabagaho cyangwa byaje muri iki gihe ubu aho ngaho ukumva ibintu byagufashe byakunize tayari mukanya wapfuye na muntu wagufasheho abantu basanze wapfuye cyase uri kumwe n'umuntu muri mu rugo ukumva ngo umuntu yapfuye ukumva ngo ibintu nago bimeze neza cyase umuntu yiyahuye byaba biterwa n'iki nyamuneka abasenga dusenge cyane kugira ngo wenda nuramukuvuye muri ubwo buzima uzabone ubwo bwami bw'ijuru kugira ngo tureke kugenda dufite ibyaha tureke kugenda dufite icyasha kugira ngo tuzakirwe n'Uwiteka mu ijuru hariya heza mubura mu ijuru ngo ni heza ni nayo mpamvu abantu bamwe bahakorera bikaba bivugwa ko iyo umuntu ari umuntu mwiza ari umuntu ukorera Imana ngo Imana imutabara vuba kugira ngo atazasubira mu byaha niko numva abantu babivuze cyangwa se abantu babivuga cyangwa se abasenga iyo umubaje ati nukubera iki abantu batabaruka vuba cyane cyane iyo yatangiye kwegera Imana cyangwa se iyo yatangiye gusenga cyane nukubera iki atabaruka vuba cyangwa se ukumva ngo yapfuye bahita ko bakubwira ati iyo umuntu yabaye umukristo niko mzumva ariko namwe nababaje muze kunsubiza iyo umuntu abaye umukristo Imana imutabara vuba kugira ngo atazongera gusubira mu byaha nibaza ati se wa mungane indaya zibaho abantu babicanye babaho abantu babagome babaho ukabona umugome ararambye kandi nta kibazo afite ukabona umuntu akora ingeso mbi birazwi ukabona abayeho mpaka nta na kibazo afite ntabwo ajya gusenga ntabwo akorera umuntu neza araho ngaho nyine ni umugome cyangwa se araho ngaho akora ibyangwa n'Uwiteka ariko ukabona amaze igihe kirekire nta kibazo yifitiye ariko ukabona umuntu utangiye gusenga ako kanya tayari avuyemo ukabona umuntu atangiye gukora ibikorwa byiza tayari wakabavuyemo sinzi muri iyi minsi cyahabaye gusa abahanga bavuga ko gusenga ari umuti wa byose gusa nk'abantu tuba tuganira buri munsi nk'uyu mubyeyi wishwe n'iyi nzoka nubwo batazi ngo yamurumye nubwo batazi ngo byagenze bite gusa we abari bahari bavuze ko yayikiyeho akagera mu rugo akavuga ati Jacqueline ya nzoka nanjye nayibonye bikarangira mu kuvuga ngo yayibonye yamufashe ubwo yari mu kizungerera ahita ko afata uwo mwana w'impfubyi yareraga aravuga ati Jacqueline ya nzoka nanjye nayibonye iri haruguru hari bikarangira nawe aguye aho ngaho hasi cyangwa se atangiye gusaza imigeri bikarangira aguye hasi mu kugwa hasi bagahamagaza ababa bagamazgaza umuturanyi akamujyana kwa muganga bikarangira birangiye twavuga ngo ni iki twavuga ngo byagenze bite ubu mwawe ushobora kwibaza ngo tubyagenze bite urabizi muri iyi minsi nibwo twabagejejeho inkuru y'umwana wishe undi umwana w'imyaka 14 akica umwana w'imyaka 16 urumva ni ibintu bibabaje ni ibintu biba bijyana ku rupfu umwana w'imyaka 14 agafata icyuma cyangwa se agafata inkoni agakubita undi akamwica bitewe n'uko barwanye akamurwara inzika dufite ibintu byinshi cyane cyane kuri social media ugasanga umuntu ari guhiga undi kukabina keza ugasanga ari kumwica no muri Amerika mujya mubyumva ariko cyane cyane noneho mu Rwanda byariyongere niba ariko izimbuga zaratwegeye zituba hafi nge numbaza uko byagenze ariko byose tubifatanye no gusenga tunakora cyane Uwiteka abijyemo bikomeze bigende neza iyo nubwo insengero bazagaritse ziri mu manege akabakazi senya ariko usenze hari cyahinduka cyangwa se hari cyagenda neza ibintu bigahinduka bikamera fresh nabyutse nibonera inkuru hano ku mihanda inkuru ziba zikomeye cyane inkuru zigezweho za abasitari inkuru z'aba bahanzi inkuru z'abanyamakuru za nkuru zose ziracyagaruka kuko hari ibiba biberamo hari ibiberamo bibi hari ibiberamo byiza dore umuvandimwe yagoye yagize gucya aba batamuzi yagono umunyamakuru yagize gucya ashira ukuri kose hanze abona aza kubizira nuko ariko yasobanuye ko kubizira ariko hari amagambo yakoresheje mu mujinya cyangwa se ayakoresha asa nk'ugiye kwihorera kuko abantu yavugaga ni abantu bamwatatse noneho kubavuga wabavuga nk'umuntu wihorera cyangwa se nk'umuntu ushiramo umujinya amarangamutima ye yakuyemo avuga ati uyu nguyu we yaraje abataka fresh kubataka birarangira
bamwe bagiye hanze bamwe basaba imbabazi abandi biranga urumva ni ibintu by'uruhurirane kuri isi harimo kwatakana harimo kugira abandi nabi bivugwa ko harimo n'abantu bagerageje gushaka kumwica bamwe abapfumu batuma ngo imitsatsi yiwe urumva ni ibintu bibi